Anyemerera isano, anyemerera isura, anyemerera isupakira ku isoko, ubu ndasa nawe. Abura mu mwana zari zinkomereye, nkomeza impanga, agira ubuhanga umuhungu, kandi si icyo gusa, ni n'umuhanzi. Angiza imisonga yansongoraga, agira umusore, angaburira isombe, angabira izamu, mfite iwacu. Iwacu mvuga si iburasirazuba, si iburengerazuba, si mu majyepfo, si mu majyaruguru, si no mu mujyi wa Kigali. Iwacu mvuga ni mu rurembo rwera Siyoni. Nkabwira abantu ngo mwitegure, twitegure dutahe iwacu. Iyo badahunga, iyo badahinga, iyo badahaha, nta rusaku wenda barahiye. Akubwira ngo wibe impunzi, guta umuco wacu. Dore umuhanda ugana iyo utaha, ntihahamura n'abahagaze. Uriya mugabo ndamwizeye, umuntu umwizeye nkanjye yamukomera amashyi cyane. Haleluya! Ibindi tuzabikomeza. Mpereye ku ndirimbo ivuga ngo izabavuguruza. Izagira gute? Izagira gute? Hanyuma, haleluya, aha twageze mu nzu y'Imana. Ntuzajya ugera mu nzu y'Imana ujye wiranja ukore akantu gato gusa. Reka ndi umwana wanyu mwe abakecuru mwe, iwacu ni hariya Rw'imishinya, udusantere bitwa Kigali, ariko Imana yaranzamuye ntuza na Kigali Nkuru. Hehe! Namenyanye na Nzabirinda ngaburira ibiryo, nkora hariya ni muri TTC harya. Hari kaminuza, niho nakoraga igifundi. Ariko mwana, uzi ko ari cyo kaye kanicare ndumva. Ngaburira neza sha. Ariko mwana, nzi no guteka kaye. Ntuzajya ugera mu nzu y'Imana. Satani yaravuze ngo ntagapfa, ariko nubwo adapfa, ujye ukora akantu gatoya gusa gatuma Imana imukubita njono, ihinduramo inkongi, imutera ihungabana, ihungabana rizana isereri, isereri rizana iseseme, iseseme ituma aruka ibyawe yamize bunguri. Azagira gute? Azabavuguruza. Amen. Ariko ndagushimye Mana. Banza ufate ku muziki wumve rero. Umuntu yakwigira mu isi ko ari we ukesha ubuzima, ikindi akigira yuko ari we ukesha amaramuko. Ngo byagenda gutyo mu isi, ariko hejuru iwacu. Umuntu yakwigira mu isi ko ari we ukesha ubuzima, ikindi akigira yuko ari we ukesha amaramuko. Ngo byagenda gutyo mu isi, ariko hejuru iwacu. Abantu barakora ntibandika neza, abandi baravuga ariko ntabwo ari bareke bavuge, Imana yakiza. Abantu barabuhana, Imana ikaguhumuriza, abandi baravuga ariko ntabwo ari ubuhanuzi, bareke bavuge, Imana yakiza. Ababyizeye muyikomere amashyi cyane. Haleluya! Imana yongera kwigaragaza ku bwa Dawidi na Goliyati ubwo ingabo z'Abisiraheli zari ku rugerero. Dawidi yari yibereye mu ntama mu ishyamba iyo. Isaha igeze amanuka ku kagezi karagurutuye, arazamuka asanga Goliyati yigize igihangange ku rugamba nka cya kigeragezo cyawe. Aramwegera, amukocora ibuye, ubuhangange bugarukiraho. Batambira Imana ishimwe, batambira Imana ishimwe, batambira Imana ishimwe, abasore batambira. Iramugoboka, yashatse kumucisha igihanga, Imana iramutabara we. Mu gitondo yari umugororwa, ikigoroba yibuka igikomangoma. Ahari kurira kwararira umuntu ugakimuntu zikavuga iri ni ijambo rya Yehova, idahemuka no kumuzabikora. Izongera ikore ibi, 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 izongera izongera ikore ibi, izongera izongera ikore ibi, izongera ikore ibi, izongera ikore ibi, izongera ikore ibi. Izagira gute? Ikore n'ibindi. Haleluya! Haleluya, haleluya! Iyo Mana izongera igire gute? Bwira umuntu ukwegereye ngo Imana izongera ikore n'ibindi, kuko hari ibyo yakoze n'ibindi izongera ibikore. Dufite ibihamya ngo nta bihamya. Haleluya, haleluya! Izongera ikore n'ibindi, dushingiye ku byo kera yakoze, dushingiye aho itugejeje. Izongera, irafite ubwo bushobozi, sawa. Mavuta, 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 mavuta! Komera, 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 komera! Wicare hamwe, wumve neza amahoro meza nk'afashwe na Kore mukuru w'amakashi, maze ubundi wiyumvire indirimbo. Umuziki, vuga ngo umuziki. Umuziki, umuziki, amina. Uyu mugoroba mwiza, Mana uhabwa icyubahiro. Humura wihungabana, umve mugenzi wanjye, wikanze umuyugira wibwira ko ari inzuki. Ikibuyu ni ikirya na muruto zirakurahiye n'amabumba we, ntabwo ari ryo fungu ibitiranye ibintu. Humura wihungabana, umve mugenzi wanjye, wikanze umuyugira wibwira ko ari inzuki. Ikibuyu ni ikirya na muruto zindakurahiye n'amabumba we, ntabwo ari ryo fungu ibitiranye ibintu. Satani nagutera ubwoba kukangisha urupfu, uhindukira umubwira uti uribeshya akazuka. Uwo babanje kwica, Yesu yarugize irembo, azamuka bamureba, none natwe turamushima. Satani nagutera ubwoba kukangisha urupfu, uhindukira umubwira uti uribeshya akazuka. Uwo babanje kwica, Yesu yarugize irembo, azamuka bamureba, none natwe turamushima. Uwapfuye akazuka, mukomera amashyi. Ki, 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 ki. Ibuka Dawidi igihe yari arimo kurwana, Goliyati yigize irungo nk'inzuki z'ingazi igira bushari. Dawidi we yari marishari, ati ntuntere ubwoba, nakubonye uri umuyugira, uri Umufilisitiya, njye ntabwo Umwisiraheli, nta mpamvu wantera ubwoba kandi utarakibwe. Ibuka Dawidi igihe yari arimo kurwana, Goliyati yigize irungu nk'inzuki z'inkazi igira bushari. Dawidi we yari marishari, ati ntuntere ubwoba, nakubonye uri umuyugira, uri Umufilisitiya, njye ntabwo Umwisiraheli, nta mpamvu wantera ubwoba kandi utarakibwe. Satani nagutera ubwoba gukangisha urupfu, uhindukira umubwira uti uribeshya akazuka. Uwo babanje kwica, Yesu yarugize irembo, azamuka bamureba, none natwe turamushima. Satani nagutera ubwoba. Ukamukangisha urupfu, uhindukira umubwira uti uribeshya ndazuka. Uwo wabanje kwica Yesu yarugize irembo, azamuka bamureba, none natwe turamushima. Uwapfuye akazuka wakongera ukamukorera amashyi ko nta mategeko ari hano. Ki, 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 ki. Biriya byose ureba bigutera ubwoba, nabyo biza gutwara, tuzashikama. Senga cyane, senga cyane, hamagara Imana ya umugabo w'abapfakazi akaba na se w'imfubyi zadutabara aho rukomeye ababisha b'Isilamu. Kandi biriya byose ureba biguteye ubwoba, nabyo biza gutwara, tuzashikama. Senga cyane, senga cyane, hamagara Imana ya umugabo w'abapfakazi akaba na se w'imfubyi zadutabaraho bikomeye ababisha b'Isilamu. Satani nagutera agukangisha urupfu, uhindukira umubwira uti uribeshya akazuka. Uwo wabanje kwica Yesu yarugize irembo, azamuka bamureba, none natwe turamushima. Satani nagutera agukangisha urupfu, uhindukira umubwira uti uribeshya akazuka. Uwo wabanje kwica Yesu yarugize irembo, azamuka bamureba, none natwe turamushima. Tuzi ibiganza kubera Imana amashyi menshi.